ngo byagenze bite shayive n'umugume mu bicyane yaragukubise se yasi yamubise none byagenze bite ubone koko yive yifate anje nyuma tere ndi mukobwa intakoko yive yive se shayive ntabwo yabikora wenda baramubeshye kandi narabibonye cyiza inama nakugira inama ntabwo ngiye nka musaza wawe nuko ari kuba mu mungu pe kuko ndi kubona ashobora kuzakwangira ubuzima none se yive kumukunda cyane sha pe inama nzima ihangane pe kuko urabona uriya hari igihe ashobora kuba nta kintu azakumarira mu buzima bwawe cyiza ni ukwamurika sha yive nanjye ngiye kumurika kuko yari amenukiye cyane ariko ndi kumva hari umuntu uri gukomanga karibu Oh, Deborah, how are you? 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 I'm going to go to the house. Come on, you be child. The woman wants a gift and gift of nest when the budget equipped to me shy and pay in that yard and the little corner and spun her clothes on the fifth time. And for 90 in every minute, a dear pump gang and in it, dear creep was an in it. Ninja Montanga by the commute for a fat time. You are one and I didn't see me quit us since communicating with us. The shock of a budget equipped to me shy. Can't in general be one ye? None so will you have When I hear a Hindu say, I'm going to let you go down for the sound. Shantio come people and Jim would dive. Now come busy neighbor Yava Mund. For answer, nature, many a neighbor who pulled the Jashoka and the woman Yava Mucha. A Kajamana. I report a Taruko Kwanzi. Paraxida, which you had another cock of a Toro Shabishin of Kuba Moon. No school could kill any nature now. I'm going to go to the house. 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 I'
ariko biri abasore banje binatubye tubera isomo kinyi nakundi birabibaho nyine to iyo bitubera isomo kuko kuva ukana ko ibintu byamubayeho kandi nawe urabizi nawe shobora kuba byakubayeho ubuse ngiye ko mba ndi hano ngiye muranshimishije reka reka be na gato cyaba nawe uzabe ngo ndi hano ngiye nyine nawe utangiye kwinjiza ni akaraka ariko nyine twebwe inshuti n'undi za Pura yeve nanjye anyeretse isomo mu buzima bibaho birumvikana nawe ni nyine tugomba kumva mu mutwe wacu tukumva ko natwe byatubaho nawe kwagira natwe ngo mutumutorange tumuseke oya ahubwo nawe arisaho ahubwo natwe tugira ute aho kugira ngo bitubeho ubwo tubigwanye eh kugira ngo bikomeze bigende neza naho ubundi nta n'ibindi byatugenza ka twaje kugira kuntu meze nura tipe wacu nawe aho yagiye ndumva nabwo tuzamusura ubundi tukomeza tukamufasha iyo akanihangana ariko nzi ko n'ubundi uri amukobwa mukunda nyine murakoze guca ku rugo ntacyo bitwaye to ubwo nyine n'ubundi nuvuga ngo turi kumwe ntari bi ntacyo bitwaye murakoze twitendere n'ubundi nyine mukomeza musengera muvandimwe wacu ngo oya bara bizacamo umusaza nta kundi murakoze saa turi kumwe Iva arambabaje kabisa Iva azize umukobwa umwe wenyine tumye ati inzu ye yubakiye koko ibintu birashoboka koko mana njye warebye yife koko akabora afite ntabwo ndi kubyumva ejo abakobwa babiri ngo ni Girini ngo na Debora ntabwo mbyumva ntabwo byumvikana si ubu hari ubu ngo baratekanye koko Yive urambabaje kabisa cyo kuri Imana ijye igufasha tu ntakundi Salamu ma. Salamu. Maruvuye hemwa. Cyane mbere kwa mutwe n'icuti yanjye ara hantu kwa twarapanze kujya. Eh. Niho nari mvuye. Cyane icyo nzwe byandenze. None se ma. Mhm. Ari minsi riko hari ukuntu umeze. Ahubwo se sha. Narumvishe. Ngo yapira kwihurira ngo uri muri stage. Stage se sha ukaba atari na danje. Ah mwa narano haba harimo akantu nago. Stage nta kintu mani. Nese ko umuntu abakora ku kari ukwimenyereza nyene kugira ngo ubone amanota ubasha gupasingana muri university. Bageze nakano kaba karimo. Isa nta kintu na gituretse amanota uhabwa nyene iyo wende iyo witwaye neza. Okay. Aba ababibona bakajya ngo nyene harimo akantu ako nabwo n'ubumenyi nyene umuntu abashaka. Ubumenyi ariko nyene sha ubundi muri stage ari ikintu nabonye kirantungura. Kagire inkuru re? Eh. Kimeze gute? Gusa nyene iyo muri sa nibabaje. Nubwo atari byiza kumena amabanga y'akazi. Ariko ndakeka irya atari nibanga rikomeye cyangwa se nanga umwana wambwira ngo ari turi ubundi ko ntari umugore ngo nanjye mvuge amagambo wayimbwira agiye kubona mbona umusore n'inkumi baraze baje kwipimisha umusore yateye nyine umukobwa inda asigaye noneho icyantangaje ni kimwe ari umusore ari umukobwa kumbi wagira ngo hari ni nabwo bwa mbere bari bahuye ahubwo umukobwa akundaga umuhungu cyane ariko umuhungu adakunda umukobwa ngamenye tambira ko warobye rero dore ko abahungu zaka turere buzwe cyane aya mani nayo mpamvu mbikubwiye njye iyo nza kugira amahirwe yo kubona namba yo umukobwa nagerageje buryo kinyine mu gutanga ibizami mbabazana nimero twabashakiraho mu gihe gisubizo cyaba kibonetse ako kabisa yawe naboze nyine ko yamani mera arambwiye ngo nta phone afite ngakoresha ababyeyi kandi ababyeyi be babyakiriye nabi ku buryo atabivuga nyine ariko mani bisa kugenda gake ega nuko abona umuntu ukumva niyo yaba ari inzobe ngo itushiduka ngo yati ah turanicyoke ako ndiye birakaze nta nubwo ari kuvuga ngo nuko ari inzobe wagira ngo ana virusi ubwo ni inzobe pe ariko zimama mbikubwiye se ku mutima naho rebye ntabwo narebye yo namuntu aba mu mutima Imana uravuze ngo ni inzobe sibyo kubera ko ntuse abakobwa inzobe babaho benshi turahura bamwe na bamwe ariko nyine hari igihe ubona umuntu ukareba isura wenda unareba mu mutima wenda uvuga ngo wenda simbira bimeze bituka ibona isura kabega tukunda umuntu kubera ubonye isura ariko nyine narenze nkusanza kugira ngo nduhuke ku rugendo ndiho urabona ubu ngubu ndi no mu rugendo shuri ndi kugenda n'amaguru kandi nkucitse kabisa nari biko buriya turi kumwe gusa nyine sha iyo nkuru yarambabaje mani nta kantu turi yo matipe yaba ari Iva vuzera konze ko Iva yufitanye ikibazo n'umukobwa
sha atari ive naba ntazi kureba iyo ni bitu ugiye kuri hano ni mu nzira ngenda ngira warakaye none uragira ngo hari ikintu nshaka kukubwira umbwira iki ndaje ngubwira ko ntwite utwite ariho na muganga indi uzi neza kutwite asanga muganga ari beshye ko ngiye bimenyetso mbona inyemeza neza ko okay niba natwite rero ubwenda ntagari yange uvuze ngo kimwe ndasi yawe iyo nda ubwo ntagari yange sibyo ngiye rero ndabizi kariya umaso rubone nari ngiye kwisaba imbabazi Debora atenda tubananuka akagira ngo hari ikindi kwe dufitanye ni utumye nkubita ibi bintu nibita kugaruka uzamenye ko atari ngiye ushaka kunkubita nawe se Nagwe kurangara. Wacu yese twawe yararezwe reka. Shamirisi yakoze tu. Bo rero narimbaye ndyamye uvuga tu. Ah birumvikana ko ugomba kuryama tu. Ako buriya rero sha nayo ni wankoreye atari. Hatuzi bira bintu wankoresheje byo guhimba impapuro mpimbano nkavuga ko umukobwa adatwite kandi atwite. Uzi babimenye. Nakwirukanwa burundu. Dr. Humura ndakwizeye. Gusa warakoze cyane tu. Aya ntari bito. Warakoze kubona urabonye impapuro nzatumana nzereka Debora ko ntateye inda Green warakoze cyane tu nzahora nkushimira ni danje ntabwo babyoroshye ariko nicyo abantu baberaho barafashanye muri buri kimwe cyose ubushuti nicyo buberaho bu Dr. rero ushaka buriya warakoze buriya nabonye icyo nsindirisha Green Ben rero kuba Green Debora nzabasha kumusaba imbabazi mfite rero papuro na mahirwe warankore cyane warankore ko nyine system ebuka nkabonanye se docteur ya namubonye twanagareye nsanze ari amahoro nta kibazo ari amahoro ni docteur ni docteur ni tuti yanjye yego kandi cyiza cyane kumumenya rero kontem ushobora guhura ikindi gihe dushobora no guhurira ahantu runaka tukavuga kubera ko wenda uyu munsi twahuye tukamenyana agahita amenya akaransuhuza reka nibyo ubwo ni n'urugenga cyane naho rero ndabona amasaha yanjyanye ive numvaga nagenda ndabona igihe kigeze mbona kibazo ugenda turi kumwe n'icyo naguhamagariye ariko ukomeze rwose ugerageze uriya mukobwa Debora ukomeze umwinginge umusaba imbabazi ndabizi bizemera kandi bizacamo please bizacamo nani ndamushyikiye nzamufasha ntabwo natuma Debora mucika nzamufasha basi nubwo kona sista kigiki sista wowe uzamufashe tuzajyana gusaba Debora imbabazi nzamufasha rwose ariko uretse ko ejo nzabanze ngiye ngenyine n'amakanira tuzajyana Ok, kambe ngiye. Sawa sawa. Munsi mwiza. Nani mugira umunsi mwiza.